Isiyoni ndimo ndareba, kuhareba bintera kuhakumbura, kuhakumbura bintera kuhakorera, ningerayo nzicara nduke. Isiyoni ndimo ndareba, kuhareba bintera kuhakumbura, kuhakumbura bintera kuhakorera, ningerayo nzicara nduke. Haleluya. Nshuti, Isiyoni ni heza, Isiyoni ndahakumbura, Isiyoni ni umurwa mwiza, Isiyoni ni umurwa w'abera. Haleluya. Siyoni rero nshuti yanjye, kuhagerayo biratwaranirwa. Siyoni kugerayo ni ukwiyambura ibyo wakundaga kugira ngo uzagere muri ruriya rubuga rwa Siyoni. Haleluya. Ni umurwa mwiza, ni umurwa w'abera, ni igihugu cyiza, igihugu cyishimye, igihugu kinezerewe. Haleluya. Aho tutazongera kugira imihate yo muri iyi si, aho tutazongera kugira ibitubabaza, aho tutazongera kugira imiruho. Haleluya. Tuziberayo iteka kandi tunezerewe. Haleluya. Tugiye rero kubagezaho igice cy'ubutumwa cya gatatu. Haleluya. Imana yambwiye kubagezaho aho twahereje ibushize, twahereje ku mazu y'abera. Rero ntabwo ubu tukiri ku mazu y'abera, ahubwo turakomeje. Dukomereje ahantu hambereye urujijo, nawe hari bukubere urujijo. Ariko ntihari bukubere urujijo gusa, ahubwo urahakura isomo. Aho hantu ubwo twari tuhari, yarambwiye ati mwana wanjye, urebe witegereze, icyo utari busobanukirwe umbaze. Twaragiye tugera ahantu nabonaga ari ahantu hari imirongo y'abantu batandukanye, abakuru, abato, abisumbuye, mbese ingeri zose zari zihari. Ariko nubwo abantu bose bari bahari, bari bafite imbunda, abandi bari bafite imihoro, abandi bari bafite amacumu, abandi bari bafite ubuhiri, abandi bari bafite uburozi, bari bafumbase buri kimwe cyose mu biganza. Barangije arambwira ngo bariya bose ubona ngo bategereje ababishe baba mu isi, nibamara gupfa bazahabwa ibyo babicishije. Arambwira ati ariko icyo udasobanukirwa ubaze. Ndabaza nti ese abaye yarabikoze ariko yarihanye? Ndambwira ati yarabikoze atabishaka azababarirwa, ariko naba yarabikoze yabigambiriye ntabwo azababarirwa, igihano cye kizaba gehenomu. Nshuti yanjye rero, nshuti bene data, ndakubwira ngo ijuru rirahari, ariko kuritaha birakomeye. Waba warashatse ijuru, ariko none rero nyemerera wihana gato, wihana kanini, kuko ijuru riratwaranirwa, kuko ijuru rirakorerwa. Niyo mpamvu akanya nk'aka ngaka nkubwira ngo gira ibyo wiyambura kugira ngo uzinjire mu rurembo Siyoni. Arangije arambwira ati mwana wanjye tugende. Nibwo twagendaga dusatira ahantu hari umwobo, dusatiriye ahantu hari umwobo. Arambwira ati uriya mwobo ubonyemo iki? Nararebaga nkabonamo harimo imyenda yanjye, nkabona harimo n'ikigurube kijoga inyo nyinshi. Arambwira ngo kiriya kigurube kijoga inyo nyinshi ni umubiri w'umuntu w'umwuka wamuvuyemo. Arambwira ngo iriya myenda ubona yawe nuko iyo umuntu yapfuye bamuhambana n'imyenda. Ndangije ndamubwira nti ese ko noneho biri mu mwobo? Arambwira ngo nyine wapfuye. Ndamubwira nti oya, ntabwo napfuye, ndi muzima. Haleluya. Yesu nashimwe, nshuti z'umusaraba. Data yari abizi ko napfuye, ariko njyewe ntabyo nari nzi. Tujya dutinya urupfu, tukavuga ngo urupfu, ariko nagira ngo nkubwire ngo iyo umuntu yapfuye nta na kimwe aba akibuka, nta na kimwe aba azi. Ariko bisigaye byose bikomerezwa kwa Data. Amina. Amaze kumbwira ayo magambo, arambwira ati ngwino tugende.
ndamubwira nti ntabwo nsubira muri kiriya cyobo. Arambwira ati hoya kiriya cyobo uracyinjiramo. Nti ntabwo nkinjiramo. Arambwira ngo ese ubundi nigeze nguterura? Ndamubwira nti ntabwo wanteruye. Ngo reka nkuterure. Arangije arambwira ati reka turirimbe. Turaririmba. Ndamubwira nti ariko nti ngewe nta nkoni mfite yo kuririmbiramo. Arambwira ati ya nkoni naguhaye yishyire ku munwa uririmbe wumve. Ya nkoni narayifashe nyishyira ku munwa ndaririmba, numva ivuyemo amajwi menshi cyane nk'aho harimo mikoro nyinshi cyane. Data yari arimo akomeza kugira ngo akomeze afate umutima wanjye, wenda nyumvishe ko ndi busubire muri cya kibiri, cyane ko nari namuhakaniye ko cya kibiri ntari bugisubiremo. Arangije tumaze kuririmba arambwira ati mwana wanjye ugiye gusubira hahandi. Ndamubwira nti ntabwo bishoboka. Agenda antera hejuru nk'uko wafata umwana ukagenda umutera hejuru. Yarangije ku nshuro ya gatatu antera hejuru anganiriza, yahise andekura. Nahise rero manuka mvuga indimi, abari bahari barabizi. Natangiye kubahanurira ntabareba, nahasanze abaririmbyi turirimbana kuko nibo bahise bahuruza mbere. Nahasanze n'umushumba wacu umwe. Ariko nagira ngo mbabwire ngo ijuru rirahari, si ukubeshya, ijuru rirahari. Kuritaha ni wowe wo kurikorera, kuritaha ni wowe uzabigiramo uruhare, kubitaha ni wowe ni wowe uzagira ibyo wireka ugakorera ijuru nk'uzaritaha, ugakorera isi nk'uzayivamo. Igihe ni iki rero. Yarambwiye ngo ningende mbwira abantu bihane, ngo kandi mbabwire ngo Yesu ari hafi. Ayo niyo magambo yambwiye ndi kumanuka njya muri wa mwobo. Yamanuka njya amagambo n'ijwi rirenga cyane. Arambwira ngo niho Imana yanyita uhiriwe. Arambwira ngo uhiriwe mwana wanjye, ngo bwira abantu bihane, ngo kandi ubabwire ngo Yesu ari hafi. Niyo magambo yamanutse ambwira. Haleluya. Nshuti yanjye rero nagira ngo nkubwire ngo igihe ni iki. Ihane kuko Yesu ari hafi, aje gutwara abo yacunguye, kandi mu bo yacunguye, mu bo yaguze amaraso ye, nawe urimo nanjye ndimo. Mugire amahoro rero. Naha ubuhamya bwa Imana yampaye burangiriye. Shalom shalom.